chose. Oui, ni papa ou un qui. Ne kisule. Gendi shuti ya papa kubatari babizi. Mvuka mu muryango utavuga cyane. Ninge nkaho waruri umusazi uje uvuga cyane. Ninge wishikira kuri papa. Umunsi mubwira ko mfite ubukwe. Na mugiye ati papa noneho umuhungu mfite ni mwiza. Babu wanjye icyo gihe twakora ubukwe. But I know my dad is gonna be a cute dad ever. And I will love my child. Icyo nsaba umuryango wa papa wiwe ni uko bazankundira umwana. Y'all cannot love me, nimukankunde njyewe. I'm old enough to do whatever you want, but I love my child. Muzankundira umwana cyane. Tekereza ijambo rimwe. Ego Liquor Store. Nikuruyenzi. Uramwisubiza kandi cyo tugushimira nuko wamaze kumugeza hariya kuri biwe aho aruhukiye imihati ye aho ari uyu munsi naho uyu mwanya turaho imbere yawe data hari umubabaro ukomeye cyane Mana turagusaba ngo wewe ufite izo mba turi bushingure turaje guherekeza umubiri wa Nsabigaba mu buturo bwe bwa nyuma niko babivuga ni rusororo rusororo imumva ko ari Kigali biradusaba nibura nk'isaha imwe n'igice kugenda gusa niyo mpamvu abantu turi buhe ijambo barajya bafata umwanya mutoya kandi babyubahitse ntabwo ndi butinye pambura umuntu ijambo nimbona agiye kutwikira gahunda ko murabona n'imvura yabaye muranyihanganira rero ubu ngubu tugiye mbere yuko tugira ikindi kintu dukora turagira ngo tubanze tubagezeho umwirondoro w'umuvandimwe wacu Nsabigaba Jean Paul nibarangiza kubisoma ndaza kubasaba uko bigenda twese tuze guhaguruka urwego rw'usa nkaho kumusezera duhaguruke
nyuma ndaza kubabwira ibikurikira ariko nta n'ibinyuzwa n'amagambo ndaza kubabwira abafata amagambo uko agenda kugenda murakoze imbere reka nsabe satelite atambuke hano imbere asome umwirondoro reka tubagezeho umwirondoro wa nyakwigendera murihangana sinzi ko ijwi ryanjye riza gukwira mwese ariko ndagerageza kuzamura nyakwigendera yitwa Gasabigaba Jamboro akunze kwita Dani yavutse ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa mbere 1996 yavukiye mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo aho ni muri mu ntara ya Katanga muri Bijura icyo gihe niho yavukiye papa we yitwa Sebaganwa Dani aracyahari mama we yitwa Nyiravugirwa Oriya yarashaje ntawukihari Dani yavutse mu muryango w'abana barindwi abakobwa batanu n'abahungu babiri kandi Dani niwe wari umuherezi muri uwo muryango Dani amashuri yiwe yize amashuri abanza yayatangiriye muri Kongo arakomereza araza yaje kuyarangiriza hano amashuri abanza yiga secondaire ariyo mashuri yisumbuye aza kuyarangiza nanone hano mu Rwanda nyakwigendera yabuze mama we mu 2007 akiri muto cyane ubwo byabaye ngombwa ko azi no mu Rwanda aza asanga bashiki be bakuru nibo bamufashije kumurera muri iyi minsi yose y'ibinyi amaze kwitaba Imana ubuzima bwe bwa gikirisitu nyakwigendera yavutse mu muryango ukijijwe ise ni umupastori yarezwe gikirisitu kugeza aho amenya ubwenge afata gahunda yo kubatizwa yabatijwe mu 2011 muri Serpa niho ise yashumbaga niho yabatirijwe aho bari bakiri muri Kongo nyakwigendera yakoze imirimo myinshi ya gikirisitu wenda harabaza kubivuga kundusha ariko ngo yabayeho umuyobozi wa korari yabaye ngo umuhimbyi w'indirimbo yabayeho umwanditsi w'indirimbo ngo yakozeho n'uprotokole mu rusengero aho yasengera nyakwigendera yashatse mu 2019 nibwo yashatse ashakana na Mutezi nka Sore urumva ko yaragize imyaka 2 yubatse nyakwigendera rero yitabye Imana mu cyumweru gishize ku itariki 8 z'ukwezi kwa gatatu
muri umwaka wa 2000 na 2020 rero mumfashe ubwo turangije kumva mu mirondoro bagatugendera duhaguruke dufataye umuntu umwe twongere tumwibuke. Murakoze. Umuhango wo kumva abantu bagira icyo bavuga basezera Sabigaba bwa nyuma reka kumva Muzehe nyuma ya Muzehe baza kumva madamu wa nyakwigendera Sabigaba ari we Soleye nyuma ya Soleye arakutirwa na papa we ndetse n'abandi bantu babiri bambwiye ngo ari umuntu witwa Gadi bahagaze na papa wa Soleye nyuma ya Gadi arakurikira abavandimwe ba nyakwigendera Jean Paul Vianney akaba ni ukuvuga guhera kuri Nyarugazi na Mpire uko bakurikiranye nyuma yabo haraza kuza umuntu umwe wo muri minisiteri y'ivugabutumwa Sabigaba yakoreraga muri Kingdom baraduheza umuntu umwe nyuma ya wa muntu wo muri Kingdom twateganyije n'umuntu umwe wo mu rusengero nyuma umuntu wo mu rusengero haraza kuvuga umuntu wa famiye hano nyuma yabyo ubwo tuza gusezera abantu basezera ku mubiri wa nyakwigendera hanyuma hari n'abantu tuza kubagezaho bashyiriraho indabo hano kuko wenda hari abatari bujye i Kigali gucunga noneho turaza kuva hano twerekeza ku irimbi y'Urusororo kandi nk'uko nabibabwiye biraza kudufata nibura urugendo rw'isaha n'igice kugira ngo tugereyo hakiri ku gihe muzi ko twubahiriza amasaha kibazo akavuga ngo izina ry'Imana rishirwe hejuru tutanabivuze Imana ntizayibuza kugira icyubahiro cyayo ariko dushimiye Imana yabikoze kuko ariko yabonye kuko ariyo yakunze uno munsi gucyura Sabigaba muri iki gihe nk'iki kubwanje natekerezaga kuko ari njye uzamubanziriza kuko yari umuherezi wanje natekerezaga kuko ari uzampamba ariko siko Imana yabonye kuko ikwiriye kumucyura kuri izi tariki ubundi bamaze kuvuga imyirondoro yiwe n'ubuzima bwiwe simbisubiramo cyane ariko icyo nshobora kuvuga Sabigaba yabanye nanje iminsi mike yatwabanye iminsi mike ya mu bwana bwiwe yari akiri mu ishuri rya primaire ndakeka kuko yaje muri iki gihugu arangije umwaka wa kane wa primaire akomeza kuba hano aba umusore nasuye kumubona kandi amaze kuba umuntu muzima ari umusore nubwo nyine yazaga nzindukiye ino tukabonana ariko yasubiye kugakwiye muri Kongo azindukiyeyo amaze kuba umuntu muzima Sabigaba amaze kuba umuntu muzima namubonanye ibintu byo gukunda
y'Imana cyane cyane umubwira umusore mutoya azarangwa no gukunda kuja mu biterane by'abasenga n'abaririmba ibyo ndabimonanye iminsi mike twabanye hariya yagiye kudusura mu myaka ishize hari ikaremi ariko mbona uwo murimo yarawitangiye yaranawitabiriye kuririmba haba n'abasore yasanziriya yabatoje cyane n'indirimbo ziwe barasigarana nyinshi shima Imana kuko icyo kintu yashoboye kukimenya kandi agakunda Imana rero muncamake simvuga maremare hejuru yiwe ibyo navuga ntabwo no kongeraho ku by'Imana imunsi ariko rero nshimiye Imana kuko mu myaka yiwe mikeya yari afite yacunguye umwanya kugira ngo ashobore kumenya Imana umwanya wiwe yawucunguriye gukorera Imana rero nabonaga ataragera mu rugero rw'imyaka myinshi cyane yari agifite imyaka mike ariko icyo nashimiyeho Imana mu myaka mike yari afite yashoboye kuyikorera mu Imana akaba ashima Imana kuko Imana yamuhamagaye muri ubwo buryo kindi rero shimiye bene data dufatikanije kuba ababyeyi be kuko bitanze nyine bari kure cyane ariko barabyihatira barabishakisha kandi ingenzi zari zigoye naho bavaga hari kure ahari nibwiraga kuko umudamu wiwe atazagira amahirwe yo kumushyingura n'umubyeyi wiwe wa kabiri rero ariko kuba Imana yarabahaye amahirwe yo kuza kumushyingura ibyo nabyo mbishimye mu Imana nshimiye iri teraniro ryose riri aha nabonye ibintu bikomeye cyane kubona iteraniro ringana gutya yaje guherekeza uyu musore yari afite imyaka myinshi ndakeka kuko n'abari bamuzi bari bake ariko kubona abantu bangana gutya nabonye kuko yari afite ukwazwi n'abantu rero nshimiye abungeri b'amatorero bari aha nshimiye abakozi bose nshimiye aba bantu bose bagize iri teraniro nshimiye imiryango yose ya bugufi n'imiryango yagutse nshimiye abantu bose baje aha Imana ibaha umugisha kandi ibakomeze mu kwitabira muzi ukuri ibi bintu byanteye kumva mpumuritse kuko nubwo yambanjirije ndi umunyantege nke ntacyo nkimariye hano kuri iyi si ariko umuntu ni mu mwanya we umuntu ni mu mwanya we tutatureba Imana tutatureba uko Imana itareba kandi Imana yo ntizireba nkatwe kiza yita kuri ibyo kubyo dutekereza twebwe aba mbashimiye mwese nanone nyine akaba mbasaba kugira ngo dukomezanye iki gikorwa tukigejeje ku musozo Imana ibaha umugisha twese no gushima Imana kuko bivuga ngo mu bibaho byose no gushima Imana kandi ibyanyuma ni ibi ati ibyanyuma ni ibi nta bindi
birenzi. Kaba. Na namumenye mu minsi mikeya mu myaka ibiri kuva umunsi ba Sore yamunereka ati mfite umufiyanse n'uwo munsi nahise mukunda nari mvuze ati Sabigaba ndavuze ati Nsabigaba namukunze kuva umunsi Sore yamunereka ngo n'umufiyanse wiwe ndamubwira ati ndamushimye genda mukomezanye naho ubundi ntabwo nje nari namubona namubonaga tuvugana kuri telefone tuganira nk'umubyeyi nk'umwana na sebukwe ariko nari ntaramubona ariko kuruje nari mufitiye zari ndende natekereza kuko nzoza kumusura tuzishimana none aho kuza kumusura nje kumazikoye asigaye nta bindi namwifuriza imana imuhe iruhuko ridashira ubundi kandi nshimira aba bantu bose baje kudutabara ndabona abantu ari benshi iyo ataza kuba iyi covid zenda imirongo yari kugirira ku rutoki kabamba streamiye mwese tarinze kuvuga ngo runaka na runaka ndabashimye mwese byimazeyo kuko mwaje kudutabara asigaye imana ibahumisha uyu ni papa wanjye ya papa kuba tari babizi mvuka mu muryango utavuga cyane ninge nkaho waruri umusazi uje uvuga cyane ninge wishikira kuri papa umunsi mubwira ko mfite ubukwe na mugiye ati papa noneho umuhungu mfite ni mwiza wanyi cyo gihe gitwakuru yarari muri processes yo kubona ubwenegihugu because it takes time kubona ubwenegihugu nyadutayira ubukwe that's the only reason atata shubukwe that's the only reason that's the only reason atata shubukwe other than that nazanye na mama papa ntiyaza kubera izo mpamvu but he supported me all the way through. Kubaje kumushingura, it's not easy. I thank my family. It was not easy kumbona nari I was a citizen. Ariko nari na Africa. Nabaye citizen last year mu kwa 10.
So I was not worried because I was pregnant. I'm like, I'm not gonna come here. Kumusura. Then yagusaba ndangije kumenya ko yapfuye. Yagusaba ubwene, I mean passport. Muri Dallas, muri Texas. Unfortunately, basaba got appointments. So I made one. My brother helped me, Roger. Tugenda muri Houston. That's 7 hours. That's 14 hours, so she's in the time yo kunwa gas. It's like 16 hours. Well, I'm pregnant. It was not easy. Ariko, I thank God that my dad made it. Nubwo mama, she did not. Thank you, mom. Guys, hari ge nibajije. Ntabwo njya ndota njyewe. Sinye ndota cyangwa ngo nerekwe. Ariko this couple of days zambanye nk'imyaka myinshi. I was thinking about my child. Ndavuga ati njye susu ninyo duhinja. So my husband yakundaga abana ba sister wa Ngabire. Abantu batoye babahungu babiri n'umwana wa Bene na Chance witwa Skyler nge simuzi. I had a handsome husband that I was waiting for him as soon as possible. Unfortunately, hari igihe nibajije muri ino minsi sinjye senga cyane nibaza ko Imana itabaho. And I'm so sorry for that. You tell me chivazo. Sometimes you think opposite way. I know. Imana yama yungana. I was so excited. I think I'll be a funny mom. Nibazo uburyo. Papa zajya ataha nagakorera iwacu. Namubwira ati mfashe umwana. It is so funny. It was the cutest thing ever. But unfortunately, niba nima nibaho, I really don't know. Thank you, this is the last time. So, Cindy, ukuno, how I'm gonna tell my child that your dad is not here. But I know my dad is gonna be a cute dad ever. And I will love my child. Chunsa umujyango we wa papa wiwe nuko bazankundira umwana. You cannot love me. Nimukankunde njyewe. I'm old enough to do whatever you want. But I love my child. Muzankundira umwana cyane. I need the affection. This is the last time. Nge nimukankunde, aha si hafi mfite mama, mfite papa, mfite n'umuryango. I'm old enough to I'm old enough kuko mba kwa papa. Ariko muzankundira umwana. And I'm pretty sure so for the ultrasound nabonye arasa nawe. I don't know ko zaba mugufi nkanjye cyangwa muremure nka se. But all in all, I thank God ko my baby is healthy. Ashimira Imana ko Pastor Maruwa wadushingiye. Hari abantu yakundaga, yakunze kumbwira. Umuntu ucuranga, ababizi ko bakunda, arabakunda. But these are the people mutari muzi ko akunda. Hari umucuranzi witwa Mima simuzi, but wherever you are, hi. Akunda Diane uririmba w'umunyabyinshi, akunda na Ben na Chance. Iyo arambwiye ngo azanyigisha, yamubwiye ati Ben ni umustari cyane nubwo ari mubyara wanjye ntabwo yamatanye. Yari afite kuzahimbira umwana indirimbo. I don't know if Ben can help me.
hari n'abapasiteri babiri kado simuzi ngo no muri Four Square. Wherever you are, niba urahanga cyangwa utaranga, hari uwundi. Think it's Christoph. Simuzi nawe, but wherever you are, thank you. Hari n'abandi bana berepare, mubyara wanjye Freddy na Bidi. Namwe yabakundaga. N'undi mu best friend wiwe, think mwese muramuzi. That's Jill. Jill, nganire Jill, ise wase. I loved my husband. I gave him all that I had. Ndi mutoya, you can see me young here, yeah? But I'm mature. Uyu mwanya icyo namubwira nanibagiwe yari afite guha na kado papa y'ingofero n'inkoni. I'll give it to my dad. Ikindi kintu yakundaga akazi n'iwiwe kado iwe nari naramumitinze utuye inaha ngaha. Kado, wherever you are. He's also here. Hi. Undi muntu yakunda was my family, nubwo atari yabamitinga all of them. But I thank my family, they did it all. Uburyo ntexpectingaga, and I thank God ko yamuhaye inshuti ngo wanjye ari mwiza. Yagiraga inshuti nyinshi zimwe ntarinzi uburyo yageraga mu message nyuma akajya ambwira ngo nsubirize, nkamubwira ati isubirize nawe. He was handsome. Ari umuntu aba handsome ari uko agiye kuri church. By day and night, he was so handsome, and I thank God ko yamuje nawe nubwo imwisubirije. Kiba ari amafaranga natanga, I would ask all of you ko twamugarura, but unfortunately, kwezi tuzajyayo, that's one thing that I nishimira ko he's not going to be alone. Tuzajyayo. Ikindi mpumuriza, ndahumuriza data kuko igihe apfa, I'm like, oh my God, papa we is he gonna make it kwaza ahangaha. But all in all, I thank God that he's here with me. Icyo namubwira, he's always gonna be my crush. Wherever you are, say hi to your mom. I don't know your mom, but say hi to her. And I'll take care of the child. I'll love her unconditionally. And I'll try to do everything that you wanted me to do for the baby. I'll talk to my dad so that we can figure it out. Thank you all for coming here. No, but it's not easy. And I thank on my mommy's side, my uncle and your mom's side, they came all the way. I was not expecting this. Thank you for showing me love, for supporting me. God, I love you. Yo haza kuba ari ibyishimo kubongo n'ibyishimo biri mu mibiri yawe ubu ntabwo ari kuba bimeze. Umugisha ukomeye
ndizera yuko twakabaye tugaragaza umubabaro kubarusha Yesu ashime haleluya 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 uyu munsi wansabigaba ntago bya Nelson kubivuga kubera kuko wari umunsi sabigaba yaravutse turishima njyewe sabigaba yavutse ndi umumama ni njye furi wacu Sabigaba yari umuherezi kwa mama. Tuvuka mu muryango numvishije abantu benshi bagiye bahugabanya. Tuvuka mu muryango w'abana 10. Papa yaje kugira ibyago, mama arapfa. Ariko ntago papa yakomeje kuba wenyine. Yashatse undi mubyeyi uturera ari we mama wacu bafitanye abana 3. Ubwo rero papa twebwe tuvuka mu muryango w'abana 10. Abahungu bari 3 n'abakobwa 7. Yesu ashime. Papa yari yaragize umugisha wo kubyara kandi yari umubyeyi mwiza watureze neza. Na n'isaha ubwiza bwansabigaba bakomeza bavuga tubukesha umubyeyi wacu papa wadutoje ubugwaneza n'urukundo. Uyu munsi rero Sabigaba yadukuwemo muri uwo muryango w'abana 10. Nta nubwo tukiri 10 gusa papa yagize umugisha yarafite abandi bana ari bo batware bacu. Nta nubwo twari tukiri abo ngabo twari benshi hari abantu benshi bagenda bavuga ngo papa ngo yarafite abana bake ngo ntiyabyaye. Tubabajwe n'uko twabuze Sabigaba ariko papa yarabyaye. Ndashimira abatware bacu tumaze kumenya ko Sabigaba yitabye Imana twarababaye namwe murabyumva ariko hari ibyiringiro ko twamenye Imana. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Kera abantu bajyaga bapfa abantu bakira bivu bakiyanduza bakigira nabi ariko kubera yuko dufite ibyiringiro yuko umuvandimwe wadukuwemo tuzongera kumubona turakomeye. Haleluya. Niyo mpamvu nababwiye ngo niwe humure ry'imitima iyize. Yesu ashimwe. Yimutse yimukiye mu kindi gihugu tutakatisha uyu munsi ngo tugende nk'abagiye muri Amerika ariko kandi ubuzima bwacu bwa buri munsi turakatisha tuzamusangayo. Zaradutunguye ariko twarabyihanganiye. Sabigaba yari cyane cyane ishaho kuzarwa n'umuntu akiri mutoya na papa najyaga mubona nk'impanga yanjye ariko Sabigaba we najyaga mbona ko hari icyo tumuhuriyeho njye nawe cyane kuko Sabi namufataga nk'imfura yanjye. Bibuka ku bukwe bwa Sabi uwo munsi sinzi uko nari meze nyine nk'umumama washingiye imfura yiwe uriya kazana wanjye ntarajya kure ndahumuriza soso uracyari umukazana wanjye. Nzagukundira umwana nta n'umunsi wari mwe nzatatira igihango kuko utari umwana wanjye. Papa tuzakunda soso kandi tuzamutetesha nubwo uri kure yacu iminsi yose ujye wumva ku mutima wawe uri hafi yacu. Ikindi ndashimira umuryango wacu wo kwa Ntwari watubaye bugufi tumaze kubura umuvandimwe uraduhumuriza. Papa yari kure ntago yari hafi ariko wadufashe mu mugongo uradukomeza kandi ntacyo utakoze bavandimwe ntimwari kugarura Sabigaba ariko kubyo mwakoze Imana ibahe umugisha. Nshimiye ba Muyomba bamaze kumbwira ko Nsabi atakiriho naje nirukanka njya kureba usaza wanjye ukurikirana na Nsabi ndaza kuko ni njyewe mukuru ariko nkihagera nasanze Kado yahageze. Kado ndagushimiye bimvuye kundi bawe umutima
uri imfura papa wawe yari inshuti ya mama ndetse bari n'inkurikirane ntago wigeze ubura mu mwanya papa wawe yari guhagararamo muyomba mukuru ndamushimira yari i Kigali ariko nko mu masegonda muyomba yarageze hano ndashimira abavuzara banje ndashimira bene data wacu ndashimira inshuti zacu ndashimira inshuti za Nsabigabo mwarakoze bavandimwe mwatwereze ko Nsabigabo ataru wacu we twenyine ndashima shimira abana baririmbanaga ba Kingdom mwatubaye hafi twarababonye twabonye imbaraga Nsabi yabateyemo mwazigaruye zose ko zakabaye kugira ngo mudukomeze mwihangane Nsabigabo tuzamusanga mu ijuru ndihanganisha buri muntu wese warajwe ijoro nuko Nsabigabo atakiriho twandikiwe n'abantu benshi twahumurijwe n'abantu benshi batatuzi Nsabigabo mu minsi mikeya yabashije kugira mu isi ntago yigeze ayipfusha ubusa yayikozemo icyo yari kuzayikoramo ayigize ari ijana Nsabigabo ukurikije imyaka ye hari umwana twahamagara hano tugasanga baranganya imyaka ariko wamubaza ukasanga aracyari muto cyane ariko Nsabi yari umwambasaderi wacu n'abandi bantu benshi tutari tuzi kuri ubwo rero hagari twe twenyine tubabaye namwe mwihangane nihanganishije umuryango wa papa Soleye zari bigoye kugira ngo papa Soleye tumubone ariko ndashimira Imana yuko ubikomeye urugendo rw'inzinga rw'inzitane tekereza kujya gukatisha utazanywe n'amahoro byari bigoye ariko Imana twarayisenze turayibwira ngo Mana niba Nsabigabo yaragukoreye uzacinzira kugira ngo mudamu we na papa wiwe bazaze Imana yarabikoze rero ndashimira abatware bacu barakoze baritanze mu buryo bushoboka bwose kugira ngo uyu munsi ugerweho Imana ibaho umugisha ndihanganisha abana bacu ndihanganisha uru ruziruko Nsabi ntago yagiraga amazina nk'igihumbi kuri aba bana ariko ndabizi neza Imana izabakomeza abana banjye bareranwe na Nsabigabo zari bigoye kugira ngo babyumve ariko ndabihanganisha ndihanganisha inshuti zacu ndihanganisha abavandimwe bacu ndihanganisha umuryango wa Ntwari wabuze amaboko ndihanganisha abamuyomba ndihanganisha umuryango wabamanyana yacu ndihanganisha buri wese uri hano waha wazindu ndabashimiye kandi hari abantu benshi bapfa bakabura babashingura ndetse ukabona n'ibirori byabo ntago abantu babashije kuzitabira ibi ni ibigaragaza ko muri inkingi muri amaboko ya papa mwahamubereye kandi aba bose muri hano kugira ngo papa humurike abone ko muri kumwe natwe kandi buri muntu wese n'inshuti n'abavandimwe ndabashimiye kandi Nsabigabo ntabwo apfuye tuzamuzirikana tuzabana nawe ariko duteganya yuko tuzabana ari muzima mu bwami bwo mu ijuru murakoze ako tubwoba ufurwa Nsabigabo uko mutureba ngaha uyu muryango muri aho uhagaze ahangaha ashobora kuvuga kuko ari abana bacye ubwo bwa mbere hanyuma rero uyu mureba hano iwe w'imfura yabaga iwacu n'aba bashiki bose mubona ahangaha bagiye bazi iwacu turabarera tubana nabo iyo yabaga ku ishuri ntabwo yatahaga atageze iwacu ngo amare nk'icyumweru cyangwa se ukwezi Nsabi yaratubabaje gutandukana nawe twarababaye ariko tubaye bazima Nsabi musaza yari umwana mutoya
afatanyije n'umudamu turamurera arakura yiga primaire ngo kubabivuza arayirangiza iwacu atangira secondaire ayigejeje hagati uyu nawe ni murumuna wanje nawe aramufata yiga secondaire arayirangiza tugeza n'igihe cyo kumushingira ngiye cyo kumushingira kade twarahamagaranye kumubona mu byukuri uyu ni muramu wacu ni mutoya cyane cyane uyu nguye nawe turahamagarana turaza turicara duhamagara muzehe tumubwira kuko ari ngombwa kugira ngo ashingire uriya mwana aremera aramushingira nsabi umwana nakundaga cyane kuko yari umwana uri hagati y'umwana wanje mukuru yanganaga n'undi mwana wa kabiri kugira ngo nta nubwo nazaga mwita muramu wanje kuko nazaga mbora mwita umwana agahora aza mu rugo cyane akadusura agasubira Nyamata mwiza ugira umutima mwiza umwana witonda umwana utari ikirara uzukuri sinzi ukuntu nabasha kumuvuga hari igihe umuntu azavuga bakagira ngo wenda ni ugushimagiza cyane birenze ariko yagiye tukimukunze ndamushimiye cyane uyu mugabo twabaye namusanze ko wanje akiba Kabeza ndamubona urumuna wanjye ambwira ko ariwe perezida wawe ubwo nta wundi twongeye guhura cyanemeje ko yari inshuti ye namubonye muri kino kibazo ibyakoze byose uyu mugabo bihagazemo nk'uko nanjye nubihagararamo ndamushimira mu izina ry'umuryango wa data Imana ikuhe umugisha abantu bose batubaye hafi Imana ikuhe umugisha hari n'abandi bantu bashobora kuba batunyuze mu maso abasha gutekereza Imana ibahe umugisha kandi muzakomeze mudusengere kuko ibi bintu byaratunganyije icyo tubabwiye cyihumure umuryango wa data uracyahari Sabiga bayagiye ariko turahari ikintu cyakomeje cyane abapfusha abantu bose bakazapfusha abantu bameze nka Sabiga no mu miryango nuko tutifuza ko abandi bapfa ariko yaba abantu bose bafashaga abantu b'ingirakamaro mu miryango yabo nka Sabiga ndashima Imana ko murumuna wanje atigeze yambura umuntu mu buzima bwe atigeze yica umuntu atigeze yiba kugeza uyu munsi nta rubanza na rumwe dusigiye nta rubanza nta deni nta kigoro adusigiye inyuma abapfusha bagapfusha nka Sabiga bohumurika kandi natwe turahumuritse ndabashimiye rero mwese kandi nongera no kwihanganisha umugore we ngo akomere nta bizadutandukanya tuzamukundana n'umwana we kandi tuzakomeza tube ya contact nawe ibisabwa byose tuzabikora kugira ngo umwana wacu abibone ibyo nsabiga bayo gukoreye umwana we nzabikora byose ndabashimiye cyane Imana ibahe umugisha cyane agiye adasohoje tudasohoje twembi biragoye gusezera umuntu saa moya ugiye kuryama ukabyukira ku murambo saa kumi n'imwe ni imaje itazamva mu mutwe ariko tuzongera tumubone kandi ndashimira sosoko yakomeye ndashimira na famiye yose inshuti zacu abantu duturanye Nyamata inshuti za Dani inshuti zacu twese Imana ibakomeze kandi tuzamukumbura cyane ariko ndanamukunda impamvu biragoye ndikumva nabuze nk'ikintu mvuga ariko Dani nta mwenda mugira w'urukundo ni wa muntu buri munsi mbere yo kuryama twari twarabigize akamenyero
ya kuryama akambwira ati bro ijoro ryiza ndagukunda nanjye nkambwira ndagukunda nta deni rero numva fite ry'urukundo kumva ko ari ikintu ntamubwiye akiriho niyo mpamvu banzana nakomeye cyane wenda imana imuhe iruhuko ridashira ndamukunda tuzongera tumubone mwiriwe abandi muraho mwishe w'amagambo arakoze kuba mu mwanya ariko aza kwihangana ntabwo ari twebwe turi butsikamirwe cyane ntabwo turi bubona umuntu umwe kubera ko ntekereza ko mu buzima bwa Dani uretse umuryango we bwite abandi bantu babanye ubuzima bwose yaba mu rugo no mu biro ya gikristo ari twebwe ntizinze mu magambo rero mucyo mishari natambuke hano imbere nihute rwose turakoresha iminota twari gukoresha turi umwe turayikoresha twembi ibiri nta kibazo ibiri turayimanajinga neza uyu ni we wafashe Dani yiga mu wa kane mu wa gatanu mu wa gatandatu uyu ni we wamucumbikiraga mu nzu urumva ntago ari kugenda nta kintu avuze cyangwa se nta kintu abwiye abantu bangana gutyo ndavuga Dani mu buryo butatu abantu banzi mu buzima busanzwe sinjya ndira sinjya mpfa kurira ariko tumaze gutorera umurambo sasa ari kuvuga hano nagiye kurira hariya nsanga ko Dani koko yari inshuti yanjye kandi tutavugana cyane cyane akadokumentari twakoze wenda baraza kukubagezaho ndibuka uyu muhungu bamutunze kamera yaraturitse ararira Dani rero mu buryo butatu ndi bumuvugemo ndamuvuga Dani mu buryo Dani mu buzima bw'umwuka cyangwa se mu mibereho ya gikristo ndavuga Dani mu mubano n'abandi bantu nongere mvuge Dani mu bihe bye bya nyuma Dani mu buzima bw'umwuka namumenye 2016 nko mu kwezi kwa munani bwaraje gutora Kimisange abantu bose baramuzi Dani yari umuntu ugira amahoro menshi ntabwo yakundaga ntabwo yabahaga ababaye nta kintu cyamubabazaga yari umuntu ubaho yishimye mu buzima bwa buri munsi kandi Dani ntabwo yari azi guhakanira umuntu kuvuga ijambo oya uje umushakaho serivisi nashoboraga kuba namwaka amafaranga 50 atabifite akajya kubyara ku undi muntu akaza akabinzanira agiraga urukundo kandi agiraga ubuntu bwinshi mu buzima rero bw'imibare n'abantu ndizera ko muri iki gihugu nta muntu Dani yari afitanye nawe ikibazo kuko iyo aza kuba agifite twari kuba turi mu ba mbere bakize rero Dani nta mwenda w'urukundo nk'uko abantu benshi babivuze bamukuru we abajire aba n'abandi hamwe nda urukundo dushobora kumubaraho Dani mu buzima bwa gikristo rero twigeze kugira abaririmbyi wenda bamwe barabizi bakunda kunyura kubaho ayo makesi twigeze ku muririmbyi umwe aragenda asa nk'aho tutakiri kumwe kandi yari umwanditsi w'indirimbo abantu benshi bahise bamutekereza turababara twumva tuhuye n'ikibazo ariko Dani muri icyo gihe Dani yari umwanditsi w'indirimbo zifatika umuntu wese indirimbo yacu iri hita tuvuge muri ayo magambo Dani we yanditse kandi yandikaga indirimbo ziri biblique bana indirimbo z'amarangamutima n'ibindi bintu umuntu ashobora kuvuga Dani rero iwe barahazi yagiraga icyumba cy'amasengesho Dani yakoraga amasengesho yo kwiriza kiba kimisange ndamuzi ku buryo yazaga agasanga muri kurya akarabaza naho kamera akaba yana batuka tuvuge gutyo muri ubwo buryo Dani yari umukristo mu buzima bwe bwa buri munsi kandi yari umukristo ku mutima atari ukugira ngo abyereke umuntu Dani rero mu bihe bya nyuma yakoze indirimbo nyinshi Imana nidufasha umuntu uzabona telefone yiwe azayiduhereza kuko harimo ibihangano byinshi by'umwuka harimo indirimbo harimo ibintu byinshi harimo nka album ubu ngubu dufite igiye gukorwa indirimbo zigera ku 10 9 ni Dani wazanditse ntabwo ngira amarangamutima 9 ni Dani wazanditse yanditse mbere Rutare yandika niki gitumye wiheba yandika indirimbo zose muze dushobora kuririmba yaba muri Foursquare cyangwa ahandi hantu abantu bazi rero Dani wari umugabo wakoze byinshi wabanye n'abantu wari imfura mu byo ukora byose nta muntu n'umwe nta kintu twagushinja ariko wari muto mu myaka wari ufite ariko wari munini mu bikorwa cyane twizere rero ko ubuzima bwawe aho uri ni heza turakwifuriza rero ko ridashira Imana ibahe umugisha kandi mwakoze nkomeje umuryango wiwe nkomeje komite twakoranaga mu buryo bw'imyiteguro nkomeje inshuti zose za Dani murakoze Imana ibahe umugisha
Michel arakoze numuvandimwe wanje tumaranye igihe kitari gito sinzi uko bizagenda ariko Michel ni umuntu tubanye uva muri primaire aranze ndetse nanjye ndamuzi cyane rero aza amaranga mutima yanjye ndetse nanjye nzayiwe niyo mpamvu rero ashobora kuba yanampaye n'umwanya Dani ntago nari kureka kugira icyo mvuga kumusezera mbere yo kugira icyo mvuga nta kingdom nta famiye yanjye yesu ashimwe nta kingdom nta famiye yanjye kingdom yose yabaga muri yabaga mu rugo umuntu wese nimba aruvuye Kenya nimba aruvuye baba mu rugo niyo mpamvu ndabizi uri umuvandimwe ndi mukuru mu muryango sindi mutoya turangana nta kibazo ndashaka ngo mutesaze ndetse na ngabire mbabarire nshobora kuvuga simvuga amagambo menshi ariko ntago nari kureka kugira icyo mvuga mu gusezera Dani Dani ni umuvandimwe wanjye njye natekerezaga ko ari we muvandimwe wanjye cyane Dani namukunze hashingiye ku nyungu runaka namubaye twabanye ntafite izindi nyungu runaka mukunda nk'umurumuna wanjye amukuru wanjye kuko byagezeho Dani adutanga gufata imyanzuro turamuruta nakundaga kuba ndi kumwe na Jire akatubwira ngo dushake Dani yaraturutaga Dani ntago yanganaga nuko mumubona yari muto cyane ariko akaturusha gufata imyanzuro ibyo ndabimushimira ahari wenda ari kugenda adasize n'umwana ariko ndabizi neza ko n'umwana tuzamwitaho impamvu nzanye abavandimwe Dani yabanaga na mushiki wiwe baza kwimukira Nyamata biba ngombwa yuko aza kuba mu rugo ntago nigeze najurira gatoya kumwakira namufashe nk'umuvandimwe kandi mumenyera buri kimwe mubera mukuru wiwe mubera na se abizi papa we ntago yakundaga kuba yibereye muri Congo bakavugana bigoye kubera amaneto akagoye ariko namubaye hafi numvaga ko ntagira ikintu mvuga kuri uno mwanya simbizi sinzaho nari kuzavugira ikintu cya mbere nshima ndashima Imana ko namubayeho mu bukwe bwe bukagenda neza abantu bakitabira kandi bigakorwa neza aba nongeye gushima Imana ko nongeye kandi kuri uno munsi wo kumusezera tukaba abangana gutya bateraniye hano byari bigoye byari mu bihe bigoye ari muri corona ariko twahava umunsi wa mbere biba ndashima Imana ko yabanye natwe Dani yagiraga urukundo rwinshi Dani wamuzi yari afite imodoka ariko yari ya famiye yari y'umuryango umuntu wese yagiraga ikibazo akavuga ngo Dani afite imodoka mumuhamagaye Dani njye nageraga nkamubwira Dani ibyo bintu byo kwirirwa gutwara abantu bireke basi bazajya kugwa niyo essence ariko ibyo ntago yabyitagaho kubera urukundo gusa ibyo akabikora aga spending essence yiwe Dani namukundaga cyane kandi reka ndakoresha nk'iminota cyangwa umunota reka mvugishe umunota Dani namukundaga cyane byimazeyo kandi bitarimo uburyarya icyo yambwiraga icyo ari cyo cyose nitaye kumenya ngo ari mushiki wiwe uri hano hirya arinde uri hano hirya nakimukorera kuko kiri kose kandi kindi ndashimira ababyeyi banjye ntibigeze bagira ikibazo cy'uko turi kumwe na Dani baramukunze kandi bamukunda uko ari kose ntacyo bashingiyeho bankunda nk'uko bangenera ikintu akaba ari nako bagenera Dani ikintu nshima cyane nuko na iminsi yose twabanye nta kintu kibi twigeze tugirana nta deni ry'urukundo mufitiye ndetse nawe ntarya mfitiye n'ibyo wenda ashobora kuba naramuhaye byose nabimuhaga nk'inshingano ntago nexpectingaga izindi nyungu runaka nk'uko umuvandimwe wamufasha rero ndamfashe umwanya kugira ngo nshimire abantu bose nari kuvuga byinshi kuko urupfu rwa Dani rwarangoye nararubonye mbura amarira ugashoberwa gusa ariko
mukanya uko umunsi ugenda ushira ukagenda bigaruka so rero narababaye cyane ariko ndashima Imana ko bino byagezweho ikindi sinasoza ndashimiye abantu nyuma yuko bino biba twatekereje ye n'uko nawe ndi kubabwira Michel ni umuntu tubana umunsi ku wundi twaratekereje turavuga se Dani ko bigenze gutya turakora iki twari dusanzwe dutegura amakonseri 3000 bikaza 2500 bakaza turavuga ngo Dani aragiye uko twari dusanzwe dutegura amakonseri ariko tujye gutegura ikiriyo cya Dani tutitaye ku zindi nyungu runaka Yesu ashimwe tugomba kubyumva kandi tukabohoka tukavuga neza umuntu mbabajwe nuko ndi kubivuga Danatana hari kuko Dani yari inshuti yanjye yari umuvandimwe wanjye by'indani nta kintu yamishaka rero ndabishima Imana ko tumusezeye neza kandi abangana gutya muri bino bihe bya corona bakaba babonetse twagize ibibazo bamajyana Rwamagana ukuvujyana Rwamagana biba ikibazo cy'amapasi ndashimira umuntu bita Fiacre yatubaye hafi turamwisunga turabana dukora buri kimwe ndabishima cyane ikindi ndihanganisha Jire ndabizi biragoye kuvuga ngo umuntu mwabanaga aragiye ntabwo ari ibintu byoroshye nanjye twarabanaga cyane umunsi ku wundi ariko kuvuga ngo umuntu muratandukanye ibirababaje rero navuga byinshi kubera ko twabanye umunsi ku wundi twavuganye byinshi cyane ariko reka nihanganishe soso biragoye kubura umugabo ariko twarabavandimwe na Dani n'ubundi uzakomeze tube in touch tuganire byinshi tuzagenda tubiganira rero nihanganishe buri muri hano biragoye ariko tugomba kubyakira murakoze